Chef. Chani ni mabanya. Kana muze muzane mwese. Atiro. Oya Mumuhe. Oya nanjye mumare. Ako bari bamaye bw'ikintu. Ihene y'uyu munsi ni umutekano. Umukoko wabo. Nta ntambara. Ati. Aho uri amaguru abiri ntarena ko. Uretse utansi. Nanjye mwanyimye ariko ni sawa. Nawe bakunye koko. Uko rero ndabona mutazihishe. Nuko inyama yokeje iba yumye. Rero kwereka hibi. Fata amaha ateramo intoki. Ngurure Kuntuze. Wino. Tusheni. Barasanze neza. Ntabwo yahuye mu safuri. Ati muduhe. Umwanya nuko mbibabwira. Ibi ari bishyashya mu maso yanyu. Ako gisupusupu nako mana ari kwirwanira. Nako nyirwanira ariko. Ku giti. Uyu ni gisupusupu namushiye kurwanira ihene. Oya nako turwanira ihene turarya. Ihene barayirangije. Akeye. Niko. Ihene turayiriye yose. We namushi. Muri neza genda mushi bose turarya. Uko mbabwira ikintu cy'ingenzi ni ugukora subscribe. Ibindi bishya bizajya bibacanga ubundi. Ni umwana. Wasizeho? Muze babaha inyama. Muze babaha inyama. Chef. Chani ni babaha inyama. Kana muze muzane mwese. Atiro. Oya bekuva banze bazi. Muze babaha inyama. Hagaramu. Inyuma. Chari. Okay. Wino. Tusheni. Oya nabaretse n'ubundi wese yayahaga. Abagazo. Wino ushaka kurya muze mugere. Ntabwo muje ariko abana Kidomo. Karamba. Akira gashaho. Yitwa Kidumu. Bamwita Kidumu. Ura mu meri se. Umukatisha ingwe. Meri uraryishingutse. Oya. Mukatira. Nawe mutanyibagirwa ndahari. Nawe urahari. Nawe urahari ndabise. Nanjye numva nayirya ura. Kutayiryaho n'ibibazo. Ndaje barabaha mwana. Kiramo ndabona inyama zihaza. Musa. Hereza ba. Musa. Gaye. Nawe. Ni gato. Nanjye mwanyimye ariko ni sawa. Nawe bakunye koko. Uko rero ndabona mutazihishe. Nuko inyama yokeje iba yumye. Tureba abo turebo. Banza ukatira ari abana. Oya dore inyama y'abana dore ngiyi. Rero kwereka hibi. Fata amaha ateramo intoki. Ngurure Kuntuze. Aranshuze. Utafashe. Ni wowe. Munezero mujya kumwe. Rega munezero. Kira Mama munezero. njye vai. Mama ndayirari. Reka tureba hanga. Ndarya nkorori. Yankora bibu. Nyamira ryoshye. Wayibonye namwe. Bakoze yari. Agira Gisupusupu. Inyama yokeje. Inyama yokeje.
ibikomeye umunezero wamuhaye niba ushaka agatogosheje kari hano uyu mugongo ari mu ntabwo zahiye igipushu kankwereke dore sinyamusha yayangangaranye yayangangaranye pe iyi ni inkoro umwana mwamuha urwara kuko turanari none ukatira bamawe kano kaburo kamubitira inyama ziraryoshye hasi hita igwanda gato oya ntacyo ese yene murerangiza muri babiri igomba gushira kamubitira gisubi ndagenda ubikire mama wewe kutaje kurya ariko sha ngiye murambike ngiye niko akana gato ya musaza rero musaza se pato bende donya kubira jurya koramya ujya kurya rero turi kubinya inyama iva mu mwumbi oya ni fire hano bahita ngo rubaya muri rubaya ko muza kunyibagirwa reka mfutama no kugira muza kumva umurizo se wamumaka buri umurizo uhuye ni ukubagana akadaga isupusupu kuma nari futi n'ubundi buryo wa uri aya kampera gambaze mu byahaye umwana aracyakira gambaze mama amakanu gahiye wajya ajya kubagana muri zaire wayimaze kongera kandi yakomeye ko wayimaze ubu ntabwo ajya arya inyama ntarya inyama twahambisha ariko ihene isupusupu na mushino bayirangije ari babiri mwebwe se uko kimwe aba bahagaze banye ni bari kurya hanyuma namutari kubahereza wese mbona ufite akaguru se kandi bampaye umurizo wonyine nawe wikamere ngo ujye kugira ngo kigali turi mu nawe ngwino yewe bampaye umurizo nimba mujyanda besha uyu si umurizo bampaye mwabibonye ngwino by'inkoro ntabwo ari umurizo wampaye mpa nako ngako ndeba akana gato urahano tukuyo nyama iri no mu sosi ni mu mariko mumuhe mwe nanjye mu mari ariko bari bamaye bw'ikintu ihene y'uyu munsi ni umutekano nta ntambara murazangiriza hasi irampaza reka ngufashe uriya maguru abiri ntarena ko uretse utansinda mu nyama navuna we utakubita mbabarira ikintu cyose murekera iyi ni y'umugore ewa nabikiyo nanjye mu mwatireho banza umukatiro uyifatira iyi nyama ibiri kora mu nkuriye mu banze noshe nkuriye tuno tuntu hafatiye inkorora
ako gisupusupu nako mana ari kwirwanira ntabwo nyirwanira ariko ku giti uyu ni gisupusupu namushiye kurwanira ihene ntabwo turwanira ihene turarya ihene barayirangije niko ihene turayiriye yose we namushi muri neza genda mushi rwose turarya nkuko mbabwira ikintu cy'ingenzi ni ugukora subscribe ibindi bishya bizajya bibacanga ubundi bibafite inkoro n'uburyo n'uburyo iyi bayita iki iri ni itako kafasha reka ngufata aya nayo nzagaruka ariko reka ndabona umusha yicaye n'ubundi reka ari byiza kandi ndaruhicara ntawe urya ahagaze wakerewe disi kuki utazindutse koko dore sanze neza ntabwo yahuza mu isafuriya ati muduhe umwanya nuko mbibabwira ibi ari bishyashya mu maso yanyu ariko mukirize ubaguyemo atareba muri kurya ihene umwana yageze ahate we sanga abandi iyi ni inkoro iyo ni kabiri ariwe aho se ko nako dusigaye ku meza uko twahiriye twenyine ni umubyeyi hano bahita ngukira iriya gare nabonye yitwa ngukira kiramuruzi tukaba turi hano kiramuruzi aho twasanze ihene kwa Gisupusupu tugafata icyemezo cyo kuyirya bagesha uko bwabere haja wahombye icyemezo cyafashwe ntawe tugishije inama ntawe nanjye wamuhaye ko namuhaye aka ntabwo gahiye agati aka ntabwo muri bukarye dore akareka nakarite umunota umwe uri buze karaba kabonetse teruja no mu kuyahene turakarira hano gafata agasohoka hariya nadushaka udusahani shaka udusahani two kurira isosi udusahani urebe ka kari k'umuhondo agabura byarangiye bwahishoje ntabwo ari ngombwa ngo turye nitwate nitwananire akira ngo kwita akira bagoye kwita kosha acyakoza nibwo cyiza ngiye kuyirya ariko nibwo cyiza uranywa ku isosi gahunda ni ugukanda hahandi mukahababaza like comment subscribe ibintu byose bikagenda neza simbabwira igihe cyose muzajya mubona ibintu ari bishya mu maso yanyu ndi mushya nanjye ibyo mbaha ni ibishya akantu kagiye gutuma mukina ngaho aha murakoze cyane mukaba mwaze kunsura uyu bamwita mushi akaba yaje gusura Gisupusupu none iminsi kabi isaha amasaha akaba aturiye nkaba ndamusezeye ariko cyane ngiye kumuherekeza muhe n'akabando yaje kudusura cyane ahubwo mushura umuntu w'umugabo harimo ariko abaye akaboga umuci wamaye n'inyama nariye ihene twariye ndetse n'akana gatoya dore nguwo nawe hekenyeho urumva mukaba muri abantu b'abagabo reba kugira ngo mube rwagitima uvuge ati ntabwo twaca kwa Gisupusupu tutamushohoje
bibaye ngombwa munanguriye n'akaboga agahene turagahekenye tunyweye amazi ngo hana uyu nawe ni umuturage wanjye abaturage gira ngo mwababonye banabishime barifuza ngo muzagaruke cyane kandi mugire ijoro ryiza mugire kandi mugire n'urugendo rwiza Imana ibahe imigisha tubane cyane murakoze cyane mushi ndetse n'akana gatoya nawe nagushimiye cyane nk'umuntu uzi gucoma twarya wambwiye ngo warya ngo gukisha urakoze cyane urakoze cyane nanzi ko arangiza umuyede hari rero bamushi ikintu kiba cyihutirwa no gukora subscribe kuko uko ndi mushya niko n'ibintu mbaha ari bishya ubwo rero ndamanutse ubu mvuye hano bahita hano mu karere ka Gatsibo umurenge wa Kira umurenge wa Kiziguro akagari na Karubona akaba ari muri Kiramuruzi ubu ndamanutse subiye mu mujyi ubwo ibindi naho ciao akagaruka bravo ubu ndagiye wishimye maze ndebe wishimye ubu ndagiye mwangure fata umugore fata bana mama yafata ko twagiye muragiye